Ku nshuro ya mbere ku isoko ry'imari n'imigabane hakusanyijwe arenga miliyari 130 z'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cy'amezi atatu binyuze mu bucuruzi bw'impapuro meshwa mwenda bikaba byagaragaye bw'ikigo Prime Energy cyashyiraga ku isoko ry'imari n'imigabane impapuro meshwa mwenda zizwi nka Green Bonds za miliyari 9 n'igice z'amafaranga y'u Rwanda mu gihe cy'imyaka 7 President Nshuti arakomeza Abashoramari babaye benshi mu kugaragaza ubushake bwo kugura izi mapuro za Society Prime Energy kuko rarakenewe miliyari 9 na miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda ariko abiyandikishije barengeje miliyari 9 na miliyoni 580 z'amafaranga y'u Rwanda bivuze ko amafaranga arenzeho bagomba kuyasubiza banyirayo ubu bwitabire bwagaragaye bwaje busanga umubare munini w'abashoramari bari babanje kugaragaza ubushake bwo kugura izindi mapuro meshwa mwenda za ziri ku isoko mezi atatu ashize kuko bisobanurwa na PSRC rwa Bukumba umuyobozi w'isoko ry'imari n'imigabane hano mu Rwanda ni n'ubwa mbere d'ailleurs bibaye ubu ngubu ku isoko ryacu yuko tugira instrument eshatu ziza produit eshatu ziri cyarimwe presque mu mwaka umwe none ubu ngi byabaye muri amezi atatu tumaze hano ku isoko kandi biturutse ku mazuritaje bwa mbere ku isoko Umuyobozi mukuru ushinzwe iby'isoko ry'imari n'imigabane n'ibikorwa by'ishoramari muri Ministeri y'Imari n'Igenamigambi biganiro Steven asobanura ko kwitabira kugura izi mapuro meshwa mwenda ari icyizere ku bukungu bw'igihugu bizakontributinga ku bukungu bw'igihugu nk'uko nari mbivuze cyane cyane hazabamo no kurema akazi ariko n'ubuzima bw'abantu buzagenda burushaho kuba bwiza Izi mapuro mweshwa mwenda zizuma Green Bonds nibwo bwa mbere zicurujwe ku isoko ry'imari n'imigabane hano mu Rwanda. Society Prime Energy ikora ubucuruzi bw'amashanyarazi yashyize ku isoko izi mapuro ikeneye kubaka uruganda rushya rw'amashanyarazi rwa Rukarara ya kane ku mugezi wa Rukarara uherereye mu karere ka Nyamagabe mu ntara y'Amajyepfo. Kigali.